Mu gihe isi yose ihangayikishijwe n'ubwiyongere bukabije bw'abaturage butajyanye n'ubukungu bwayo, ibihugu bitandukanye bigenda bishyiraho gahunda zinyuranye zigamije guhangana n'iki kibazo. Igihugu cy'u Rwanda nka kimwe mu bifite ubwiyongere bukabije bw'abaturage butajyanye n'izamuka ry'ubukungu, cyafashe iya mbere mu gushyiraho gahunda zigamije guteganya imbyaro. Ibi kandi ni mu gihe kuko kugeza ubu abaturage b'iki gihugu babarirwa muri miliyoni zisaga 11 ku buso bungana gusa na kilometero kare 26,338. Mu rwego rwo gutanga umuganda wayo, Kiliziya Gatolika ibinyujije muri Caritas Rwanda yashyize mu bigo nderabuzima byayo byose serivisi yo guteganya imbyaro hifashishijwe uburyo bwa kamere. Caritas Rwanda kandi mu myaka 2 ishize ibitewemo inkunga n'ikigo cyita ku buzima bw'imyororokere cya kaminuza ya Georgetown muri Amerika, Institute for Reproductive Health, bahuguye abakorerabushake gutanga serivisi zo guteganya imbyaro hakoreshejwe uburyo bwa kamere, bakazigeza ku baturage iwabo mu midugudu. Abakorerabushake bo mu karere ka Burera mu ntara y'Amajyaruguru ndetse n'imiryango yitabiriye iyi gahunda bahamya ko byatumye bagera ku guteganya imbyaro uko babyifuza bakoresheje uburyo bwa kamere, binatuma imibereho y'ingo zabo iba myiza kurushaho. Mukakaruhije Esperance ni umukozi w'ikigo nderabuzima cya Rusasa. Aratubwira uko abaturage bamenya bakanitabira serivisi yo guteganya imbyaro, ndetse anatubwire ibikubiye muri serivisi batanga muri urwo rwego. Uburyo bwa kamere rero ni bwinshi. Harimo uburyo bwo konsa, noneho hakaza uburyo bwo kugenzura urugenda, hakaba n'uburyo bw'iminsi 2, noneho haraza uburyo bw'urunigi. Hari nanone uburyo bwo gupima ubushyuhe fatizo bw'umubiri w'umugore, hakabaho n'uburyo bwo kubara. Mukakaruhije agaragaza kandi ko hari impinduka zigaragara abakorerabushake bazanye muri serivisi yo guteganya imbyaro y'ikigo nderabuzima cya Rusasa. Abakorerabushake bamaze kubaduha badufashije mu bintu byinshi rwose. Badufashije icyambere kugera ku bantu byoroheje, nanone badufasha kugera ku mubare munini ugereranyije n'uwo twabonaga. Umuryango wa Dufitumukiza Angelo n'Uwimbabazi Florence wahisemo guteganya imbyaro bifashishije uburyo bwa kamere bwo kugenzura ururenda bigishijwe na Mukakaruhije Esperance. Uyu muryango ukaba ugaragaza ko guteganya imbyaro bituma ababyeyi n'umwana babasha kugira ubuzima buzira umuze. Guhera uyu munsi uzuronyereza umwana ku gihe. Byamfashije ku mwana wa mbere kubera ko nari nyiri umukene. Umwana wanjye kubera ko yacukiye igihe, nanjye mfite ibyishimo kuko mfite imbaraga natahekeye kunda. Uburyo bwa kamere impamvu ari bwiza no kumenya imiterere y'umubiri wawe, ntabwo waba ugeze mu gihe cy'uburumbuke ngo ubiyoberwe. Ururenda rujya kuza nawe ukabyumvamo mu mubiri, kandi ukigenzura ukabwira umufasha wawe ati igihe kirageze tugomba kwifata. Hari amakote tugenda dufunguriza abana cyane cyane muri za sako ziba zitwegereye. Izo konti rero tugenda tuzibashiriraho ku buryo nta kibazo bagenda bazahura nacyo mu byo dutekereza ndetse no mu mikorere yacu yose. Ku rundi ruhande, abakorerabushake nabo bagaruka ku kamaro k'amahugurwa bahabwa ku buryo bwa kamere bwo guteganya imbyaro. Mbonyimana Jean Marie Vianney agaragaza ko amahugurwa babona abongerera ubumenyi ku bijyanye no kwigisha uburyo bwo konsa, nubwo iminsi idahinduka bakunze kwita uburyo bw'urunigi, nabo bakabugeza ku baturage. Mbere yo gutangira umurimo twahawe amahugurwa kuri Diocese ya Ruhengeri, duhugurwa ku guteganya imbyaro hakoreshejwe uburyo bwa kamere bwo konsa n'uburyo bw'urunigi. Twanahuguwe ku buryo twakoresha kugira ngo dushobore kugera ku bantu, tubakangura kwitabira uburyo bwo guteganya imbyaro hakoreshejwe uburyo bwa kamere. Abakorerabushake
banagaragaza uko bakora akazi kabo. Muri ubu butumwa bwo gufatanya n'ingo zibyifuza guteganya imbyaro, nsura ingo, nkaganira nabo, nkasura amatsinda n'andi mahuriro atandukanye. Hari n'igihe twaba turi nko mu muganda uri aho nyuma w'ukwezi, nsaba umuyobozi uri aho ngaho akampa akanya nkigisha abaturage, nyine ndi kubashishikariza ibyiza byo guteganya imbyaro ku buryo bwa kamere, noneho uwabyiyumvamo akazanshaka tukabiganiraho neza kugira ngo mufashe. Imwe mu miryango yitabiriye iyi gahunda ihamya ko guteganya imbyaro bituma bagera ku iterambere ry'ingo zabo, kandi ko bituma mu rugo harangwa umushyikirano n'urukundo hagati y'abashakanye ndetse n'abana babo. Umuryango wa Ryumugabe Posien wo wahisemo guteganya imbyaro wifashishije uburyo bw'urunigi. Twaje kubyara umwana, tumaze kumubyara tubona abakorerabushake nabo batuba hafi, baje kudusura, bamaze kudusura baratuganiriza, bamaze kutuganiriza batubwira ko tugomba gukoresha uburyo bwo konsa mu gihe tutari kwakurira umwana. Umukorerabushake aza kuduha urunigi turarukoresha, tubona nta kibazo dufite, turukoresha uko bikwiye. Twumvise inama twagiriwe n'umukoranabushake, dukoresha urunigi kugeza izi saha nta kibazo biduteye. Umuryango wacu twateganyije imbyaro, dore murabibona ni umwana umwe, turateganya nibura kubyara undi mwana umwe tukaba turekeye aho ngaho. Turateganya kuzamukurikiza amaze imyaka 5. Uyu muryango ukaba ugaragaza kandi ko gukoresha urunigi mu guteganya urubyaro byabagiriye akamaro kanini, kuko usibye no guteganya imbyaro bwanatumye barushaho kwiteza imbere. Twasanze gukoresha urunigi ari ibintu by'ingenzi by'ingirakamaro, kubera ko iyo ukoresheje urunigi ntabwo ushobora kugira izindi ngaruka mu mubiri wawe, kandi mu by'ukuri ukurikije gahunda uba warabyibona n'abakorerabushake, ntabwo ushobora kwibesha cyangwa se ngo ube wateshwa ku nshingano, kandi nanone ugasanga nanone urugo rwanyu ruteye imbere nta kibazo, nta n'izindi ngaruka zibaye mu muryango cyangwa se amakimbirane. Iyo mpita nsama indinda nkabyara undi mwana, urugo rwacu rwagombaga kugira iki gusubira inyuma. Uyu mwana yagombaga gukenera ibintu arya kugira ngo agire imbaraga, ariko ubu ndacyari nawe, ndi ibera ronka ibiryo akarya, yashaka umukati nkawumuha, ndi kugura urukwavu n'umwana wanjye akabona indagara arya, tubayeho neza mu rugo nta kibazo. Uburyo bwa kamere bwo guteganya imbyaro bwashyizwe ahagaragara n'ubushakashatsi bwizwe neza, nta ngaruka bugira ku buzima bw'ubukoresha. Busaba abashakanye bombi gukurikiza amabwiriza ajyanye nabwo, harimo kwifata mu gihe umugore ari mu gihe cy'uburumbuke. Caritas Rwanda ikaba ikomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo umubare w'ababwitabira ukomeze kwiyongera. Kugeza ubu gahunda y'abakorerabushake ikorera mu madiyoseze ya Kabgayi, Butare, Gikongoro, Ruhengeri na Nyundo agace ka Kibuye.